abane namwe bene data amudutije amatwose muri aka kanya mu izina rya Yesu kini cya kigano this is your time iki nicyo gihe cyawe inyigisho twatangiye iravuga kugakiza twahawe agakiza wibuke ni impano y'Imana duhabwa ku buntu kubwo kwizera rero mura kugakiza twawe iki mu nyigisho iki ni kiciro cyakabiri Yesu abahe umugisha ibuka muri byo byose ko agakiza ni impano y'Imana duhabwa ku buntu kubwo kwizera kandi isezerano rya kera ryahinduraga abantu bagaragu ariko isezerano rishya riduhindura abana ntago ushobora kubaho nk'umugaragu ngongera ubeho nk'umwana amemuta ibyo binago ushobora kugenda kumwe niyo mpamvu bidashoboka ko tuvanga amasezerano isezerano rya kera n'isezerano rishya iyo bivanze bigutera confusion mu buzima bwawe tuzakomeza rero niyo nyigisho n'ibindi byiciro byose uko bizagenda bikurikirana Yesu abaho umugisha ariko byose byari umugambi w'Imana ku uribuka icyo bamuhoraga inzozi ziwe inzozi yegeza rota ngabona bagiye gutashya bamara guhambira imiba 11 yose kazi kamwikubita imbere ibyo birakaza bene nyina igihe kimwe arongera rota abona inyenyeri abona izuba n'ukwezi bimanuka byikubita imbere ye izuba n'ukwezi byikubita imbere ye ibyo nabyo arabivuga bikomeza kubashavuza icyo cyatumye rero bene nyina bamwanga bamugirira ishyari birabashavuza cyane barababara cyane igihe kimwe agenda agiye kubasura aho bari baragiye isabohereje aho bari baragishirije agegezeyo bamubonye avanga reka tumwice turebe ukuntu inzozi ze zizasohora nicyo cyatumye bamuta mu rwobo bamutaye mu rwobo babona abantu bagurisha baramugurisha aba bantu nabo baragenda bajya kumugurisha muri Egypte muri Egiputa bamugurisha kwa Potifari bamugurishije kwa Potifari agezeyo ngo aratona ariko bukeye umugore we aramukunda twihuse mu nkuru amaze kumukunda yifuza kuryamana nawe yifuje kuryamana nawe Yosefu aranga amaze kwanga nicyo cyatumye umugore ngo agenda aravuga ngo uri amuheburayo wazanye kudukoza isoni dore yashatse kuryamana nanjye nta rubanza ruciwe nta kintu kimwe gikoze bamushyira muri gereza Yosefu baramufunga aragenda amaramo igihe kirekire abantu bamwe bavuga ko ashokora amazemo igihe kitari munsi y'imyaka 10 ngo aba muri gereza igihe kitari gito Bibiliya rero ivuze neza Yosefu ari muri gereza ahurirayo n'abagabo babiri bakoraga ibwami bari abanyacubahiro ngo umwe yari umuziritsi wa vino yajyaga ahereza umwami vino undi akamuha imitsima hari amakosa bari bakoze barabafunga nabo bajya muri gereza bageze muri gereza ikintu cyabaye umunsi umwe baza kurota inzozi umwe arota inzozi ngo abone igiti cy'imizabibu n'iki byose agenda arabibona uko byagenze ukuntu yafashe igikombe n'ibiki byose agashyira umwami undi nawe abona ngo yikoreye imitsima bisiga biraza birira ku mutwe we icyabaye n'iki izo nzozi bicaye bazigana zibatera ubwoba bananirwa kumenya insobanuro yazo Yosefu baricara baramuganira abasobanura za nzozi Yosefu cyababwiye n'iki irabwiye ati wowe warose inzozi zimeze gutya ibisiga bikurira imitsima ku mutwe bishatse kuvuga ngo nyuma y'iminsi 3 umwami azagutumaho bagusore bakumanike ku giti bakwice ibisiga bikurire hejuru aha yari muri teye ubwoba uwo muntu yumvishije undi nawe ati wabonye umuzabibu n'ibiki byose ati umwami azagusora agusubize ku kazi kawe ndetse yongera gukomeze ibyo koko mwadacimisi mike uko nuko byabaye babagabo barasoka ariko bagira amazi kubasobanura inzozozi Yosefu abwira wa mugabo warose iby'imizabibu arambwira ati ndakwinginze nuva ahantu uzanyibuke ntuzanyibagirwe uzanyibuke mu bwami bwawe kuko Yosefu yumvaga ararenganye akeneye umuntu wamuvuganira ariko byose byari mu mugambi w'Imana bene data inzira zose ducamo ibyo tunyuramo byose biba biri mu mugambi w'Imana icyabaye n'iki Yosefu yarageze aguma muri gereza wa mugabo ntiyamwibuka
mwabyuka inkuru iragera igihe kiragera umwami ngararota umwami nawe aza kurota inzozi aryamye ku gisasiro kiwe hari hageze ko Imana yibuka Yosefu aza kurota inzozi ngarota abona inka zimya inka nziza zimishishe inka nziza zimeze neza zibyibushye zimeze neza bene data inka zirindwi ngagiye kubona abona mu mugezi hazamutse mu muruzi inka indwi z'imyaku ngo zinanutse zimeze nabi cyane ziraza zijya za zindi zirindwi zazirya zose zirazirangiza umwami ibyo mutera ubwoba arikangura agira ubwoba yibaza ibyo arose biramushobera yongeye gusinzira arongera ararota ngarota abona amasaka arindwi amahunda arindwi meza cyane asa neza aha ngagiye kubona abona andi mahundo arindwi mabi cyane asa nabi y'umwaku araje ariye ya yandi mahundo arindwi umwami agira ubwoba ati izi nzozi zisubiyemo kabiri ziteye ubwoba ananirwa kumenya icyo bisobanuye ahamagara abantu bose ngo bamusobanure iby'izo nzozi ntiyabimenya haleluya abyo bintu bimunaniye rero niko wa mugabo uwo yafungura yambwiye ati ariko nyakuba reka nkwibutse ibyaha nakoze n'ibihano wari wampaye ati gye nari mfunze burya ari umugabo twahuye uriya mugabo ntasanzwe namubwiye inzozi zanjye kandi yarazinsobanuriye arangije aramubwira ambwira ati uriya mugabo arimo umwuka w'imana zera uwamuzana yasobanura ibi bintu nicyo cyatumye ngo umwami atuma Yosefu muri gereza baragenda bamuzana kubagaho ageze imbere y'umwami umwami amubwira ibyo yarose Yosefu arangije aramubwira ati mwami izo nzozi uko ari zibiri zose zivuga ibintu bimwe arangije aramusobanurira aramubwira ati rero umwami izo nzozi warose nizi zishatse kuvuga ibi nibi nibi aramubwira ati izo nka zirindwi ni imyaka irindwi y'uburumbuke izo nka zirindwi nziza wabonye zimishishe ni imyaka irindwi y'uburumbuke inka zirindwi wabonye z'imyaku ni imyaka irindwi y'inzara ngo kandi amahunda arindwi wabonye ni imyaka irindwi y'uburumbuke ngo kandi amahunda arindwi wabonye y'umwaku ni imyaka irindwi y'inzara ibyo bisobanura kimwe bishatse kuvuga ngo hazabaho imyaka irindwi yo kurumbuka ibu abantu bahinge beze igihugu cyeremo ibintu bimeze neza cyane ngo ariko nyuma y'iyo myaka irindwi hazaza indi myaka irindwi y'inzara ikomeye ku buryo abantu bazibagirwa ko begeze kurima bakimbura begeze guhinga bakasarura bakagira imisaruro myinshi cyane ibyo kurya bakabijugunya ibyo kurya bakabita igihe kizagera inzara ibatere basonze bamerwe nabibagirwa icyo gihe cyiza begeze kubamo icyabaye ni iki arangije amubwira ati nose bigende gute arangije amubwira ati mukeneye gushaka umuntu w'umunyabwenge uri mu mwuka w'ubwenge akabafasha kujera iyo myaka irindwi kugira ngo muzabone ibibatunga mu gihe cy'imyaka irindwi izakurikira inzara ngo umwami aravuga ngo ni handi twakura umuntu uri mu mwuka w'imana n'umwuka w'ubwenge nkawe arangije avuga ati wenyine washoboye kubisobanura ni wenyine uzaba muri icyo kibanza arangije ngo aramukuza amugira nka premier ministre niko twavuga cyangwa se vice perezida wa mbere wiwe kugira ngo amujeje iby'ubutunzi bwe bwose kandi ashobora gukora ibyo amuha amafaranga ngagura ibintu yubakisha ibigega ashyiramo imyaka yose ashyiramo iby'ubutunzi bwose noneho icyabaye ni iki ngo Yosefu arabicunga agira ibintu byinshi agira ukuboko kwiza kw'Imana igihe kiragera inzara iratera mu isi yose haleluya wibuke turi turavuga ku nkomoko y'isezerano rishya inkomoko y'isezerano rya kera niyo turi tuvuga ko turi turavuga ntushobora kuvuga isezerano rya kera utavuze kuri Yakobo utavuze no kuri Yosefu isezerano rya kera riho riravuka ubwo ngubwo icyabaye ni iki igihe kiragera inzara yateye ngo muri Egiputa abantu bo muri Isirayeli ariwe Yakobo amenya yuko hari ahantu hari ibyo kurya muri Egiputa muri Egiputa amenya yuko hariyo ibyo kurya bene data arangije ngabwira abana be ngo mugende mujye gusuma ahantu muri Egiputa baha amafaranga bagende bajye guhaha bagezeyo Yosefu ababonye arabamenya niko bibiri ivuga ngo Yosefu ababonye arabamenya ariherera aragenda ararira icyabaye ni iki aragaruka arangije abapimira ibyo yagomba kubapimira byose abaha nk'uko bashatse arabibapimira ariko arangije abwira umuntu wapimaga
ati ufate umwe muri bari abantu bari muri ya groupe ufate igikombe wari kugeresha ni nkacyo munzane bari bafite nurangiza gupima ugishyire mu myaka yiwe wamuhaye mu byo wamuhaye akijyane agishyiramo ntiyarazi impamvu yabyo arangije kugishyiramo ngo bamaze kwikora bagiye urugendo utari rutoya rutaduru nini ayohereza umuntu ati genda ugarure babantu arabagarura narangije abwira ati mbagire neza nimurangiza mugende munyibye mumpe mukire ati se habaye iki ati umviriza ati muture hasi nge mu bintu mutwaye muratwibye mbagiye mu mfuka umuntu umwe basangamo cyakintu bagereshaga cyagikombe bagereshaga uko byabaye ngo mukuru wabo Ruben yikubita hasi asaba imbabazi aringinga arangije avati hoya umwe muri mwe agomba gusigara nk'ingwate tukamufunga kubwo igihano mwakoze barangije nibwo batangiye kumubarira inkuru bamubwira ati twari 12 umwe mutoya wacu yaragiye tujye muri mu ishyamba inyamaswa ziramurira mu ishyamba arapfa ndetse data aracyafite agahinda kiwe kugeza n'uyu munsi wa none aracyafite agahinda kugeza n'uyu munsi wa none icyari cyabaye yari yabohereje yanga kubohererezanya na murumuna wundi ikintu cyabaye ni iki kuko ibuke ko Rasheli yapfuye yarabyaye Yosefu na murumuna we ikintu cyabaye ngiki rero aravuga ati oya umwe muri mwe ngomba kumufunga nkamufataho ingwate kandi ikimenyetso mukazaza n'uwo murumuna wanyu nkamenya ko ibyo muri kuvuga ari ukuri ibyo nabyo Yosefu ariherera ajya ku ruhande ararira